nyakubahwa fasiti redi ba nyakubahwa muhagarare ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga mu rwanda ba nyacyubahiro mu nzego zitandukanye rubyiruko namwe mwese mwitabiriye iki gikorwa uyu munsi tariki cumi n'imwe nzeri ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri hashize imyaka itatu nyakubahwa fasiti redi muje kuri ubu busitani bw'urwibutso rwubatse ku musozi wa nyanza ya kicukiro hari tariki umunani z'ukwa kane bibiri na cumi n'icyenda mutaha icyiciro cya mbere cy'imirimo yo kubutunganya ni ubusitani bugaragaza amateka ya jenoside n'uburyo abanyarwanda banze guheranwa nayo bagahangana n'ibikomere byayo bubaka igihugu banashimangira ubumwe bwabaranze mu binyejana byinshi uyu musozi wa nyanza kicukiro wubatswemo ubusitani bw'urwibutso ni hamwe mu hantu hiciwe abatutsi benshi mu mujyi wa kigali hakaba hafite umwihariko ko abo batutsi bishwe benshi tariki cumi n'imwe mata igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane bari bahungiye ku ngabo z'umuryango w'abibumbye zari ku butumwa ubwitwako bw'amahoro zari mu rwanda kuva mu kwakira igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu zikambitse mu mazu ya leta kicukiro bazihungiraho bazizeyeho ubuzima siko byagenze kuko izo ngabo zahawe amabwiriza yo kubatererana zibasiga mu manga y'urupfu interahamwe n'abasirikare ba leta y'abicanyi babiraramo babazamura inzira yose babashinyagurira kuva kuri eto kugera kuri uyu musozi barahabarimburira haruko kambarwa ingabo za fpr inkotanyi zishoboye kuhagera nyakubahwa fasiti redi turishimira ko ubu busitani nubwo butashoboye kurangira mu gihe cyagenwe nkuko buri sikarali kamaze kubivuga kuko umushinga wabwo wakomeje gukura no kuzamo impinduka nziza bitewe n'ibitekerezo bishya byagiye byiyongeramo byatumye mwiza kurushaho mukaba uyu munsi mutangije ikoreshwa ryawo uteye ubwuzu n'umunezero iki gikorwa cy'ubusitani kirimo amasomo menshi abantu bazahigira harimo n'akamaro kanini bizamarira abazahakoresha icya mbere twavuga ni uko ubusitani bw'urwibutso ari ahantu abanyarwanda n'inshuti z'u rwanda bazajya baganirira mu mitima n'abacu bishwe n'ubutegetsi bubi bwakoze jenoside ni ahantu h'amahoro ni ahantu uzahasura azajya aza agatuza nk'uko dutuje ubu ngubu ituze rikamufasha gutekereza ku bubi bwa jenoside no kwishakamo imbaraga zo gushimangira amahitamo yacu yo ku bumwe no kutemera ikintu cyose cyagirira nabi u rwanda n'abanyarwanda icya kabiri ni uko ubusitani ari ahantu h'urwibutso ku gihugu n'abagituye hazafasha abahasura gutekereza ku buzima bw'u rwanda no kwitekerezaho mu buzima bwabo bikazajya byibutsa buri wese uhageze ko jenoside n'ububi bwayo yamaze iminsi ijana itibagirana ariko tukaba tutakiri muri uwo mwijima w'icuraburindi rya jenoside ni ingengabitekerezo yayo ahubwo turi mu muri rw'ubuzima no kubaka u rwanda rutavangura niyo mpamvu ngira ngo mu ncamake ngaruke ku gisobanuro cy'ubusitani usobanura mu ngingo eshatu impamvu bwabayeho n'akamaro bufitiye urwanda n'insuti z'u rwanda zizarusura icya mbere nyakuwa fasitiredi ni uko ubusitani bwo kwibuka butagaragaza imiterere ya jenoside gusa ahubwo bunerekana amateka n'ubuzima nyuma ya jenoside bwerekana ko jenoside nubwo yasize ibikomere ndengakamere kamere ntiyabaye iherezo ry'u rwanda niyo mpamvu ubusitani buteyemo ibyatsi bikomoka mu turere twose tw'u rwanda bikerekana ko jenoside yakozwe mu gihugu hose ariko igihugu kikaba cyarasohotse muri ayo mateka mabi abanyarwanda bakaba bakomeje inzira bihitiyemo yo ku bumwe gushimangira ubunyarwanda no gukunda igihugu icya kabiri ni uburyo ubu busitani bukozemo n'ibice bibugize mu busitani harimo umwobo ufunguye werekana ibihumbi n'ibihumbi by'abatutsi bajugunywe mu byobo mu binombe no mu misarane benshi bakaba bararoshywemo bagihumeka hari ab'imibiri yashoboye kuboneka ishingurwa mu cyubahiro abandi ntiturababona hari n'abo tutazigira tubona ubu busitani buzahora bubazirikana kugira ngo batazazima mu busitani harimo n'igice cy'igishanga cyibutsa imigezi amariba urufunzo na byatawemo abatutsi ariko bikaba byarabereye bamwe ubwihisho bwabarinze kwicwa ndetse burabatunga ntibicwa n'isari ntibicwa n'umwuma n'icyaka igishanga kiri muri ubu busitani cyibutsa uhasuye ko amazi y'imvura n'ibishanga byakije benshi icya gatatu ni uko ubusitani bwo kwibuka buzafasha abakuru abari bariho muri mirongo icyenda na kane abavutse nyuma ya jenoside urubyiruko rw'iki gihe n'abazabakomokaho kuzirikana igice gikomeye cy'amateka u rwanda rwanyuzemo niyo mpamvu bugizwe n'indabo ibiti inzira imigezi n'ibyobo byibutsa ahantu hatandukanye abatutsi biciwe n'uko bihishe bamwe bakaharukokera ibi bice twabyita ihererekanya bubasha ryo kuva mu mwijima tugana urumuri muri make imiterere y'ubu busitani yerekana umucyo n'amahoro bya none n'ejo hazaza h'u rwanda bukaba ari ihuriro rihoraho hagati y'ibihe by'amateka ibyo turimo ubu ni nyakubahwa fasiti redi ngira n'icyo mvuga ku biti by'amoko atatu biteye muri ubu busitani nicyo bisobanuye mu mibereho y'abanyarwanda n'umuco w'abakurambere bacu igiti cya mbere cyateye ni umuvumu umuvumu ni igiti gifite amateka akomeye mu bukungu bw'u rwanda kuva kera nicyo cyakorwagamo ibikoresho abanyarwanda bifashishaga mu buzima bwabo umuvumu wo wubakaga inkike z'urugo rw'abanyarwanda ni na wo wubakaga ibikingi by'amarembo umuntu wubakishaga umuvumu yabaga yubashywe cyane yabaga ari icyitegererezo yabaga ari umukungu umuvumu mu mwenda w'abanyarwanda witwaga impuzu ukanavamo ikiremo twagereranya n'isuwime y'iki gihe kuko ikiremo nicyo bifashishaga mu kwihanagura ni ukuvuga ikibabi umuvumu kuva kera ndetse n'ubu ukorwamo ubwato bwambutsa abantu ibiyaga inzuzi n'imigezi bigatuma imigenderanire n'imihahiranire ishoboka umuvumu ukorwamo umuvure mu rwagwa umuvumu kandi umuvure kandi inyana ziwushokeramo zikanyweramo amazi umuvumu ukorwamo isekuru isekurwamo ibintu byose abanyarwanda bifuza ko byaba ifu cyangwa imiti yo kubabeshaho umuvumu ukorwamo ibyansi bikamirwamo amata bikayabika kandi abanyarwanda bakanyweramo amata umuvumu wanakorwagamo imbehe abanyarwanda bariragaho ibiryo bityo bikabarinda umwanda no kwandura indwara icyanyuma mu kamaro kanini k'umuvumu ni uko ibibabi byawo bitajya byuma vuba bityo iyo ubwatsi bwaburaga nibyo byatungaga inyana mu muco nyarwanda umwana w'umuhungu yateraga igiti cy'umuvumu ku nkiki ku nkiki y'amarembo bikaba ari igisobanuro ko azahatura igihe cyose bitandukanye n'umwana w'umukobwa kuko we yabaga azarungurwa akajya mu wundi muryango izi ngero nke zirerekana akamaro kanini umuvumu ufite mu buzima bw'abanyarwanda ari nayo mpamvu kuwutera muri ubu busitani bigaragaza kubakira mu muco nyarwanda dushimangira ubudaheranwa bwaranze abanyarwanda mu binyejana byinshi muri jenoside yakorewe abatutsi ngira ngo mujya mubibonaho mujya hirya no hino amazu n'ingo zabo byarashenwe mu rwego rwo kuzimya burundu imiryango yabo ariko ubu ngubu iyo uzengurutse hirya no hino mu gihugu haracyagaragara ibiti by'inganzamarumbo by'imivumu y'ahahoze ingo z'abatutsi bikikije ayo matongo bigaragaza ko umuvumu ari igiti kidasaza ni ikimenyetso cy'ubuzima butazima bufite umwanya munini muri ubu busitani bwubakiwe kwibuka bishwe no kubaka ubudaheranwa bw'abanyarwanda igiti cya kabiri giteye muri ubu busitani ni umuko cyangwa umurinzi kikaba ari ikimenyetso cy'ubwirinzi n'ubwiza murabizi ko indabo z'umuko ari umutuku zikaba zimera ku mababi y'icyatsi kibisi bikaba bigaragaza amaraso yamenetse y'abatutsi bishwe muri jenoside ndetse n'amaraso yamenetse y'ingabo zayihagaritse bikerekana gushibuka k'u rwanda n'ubumwe bw'igihugu butuma amaraso yamenwe muri jenoside yo yagize ijambo rya nyuma amababi y'umuko n'imizi yawo kandi yavagamo imiti yavuraga indwara zitandukanye bityo umuko ukaba ari ikimenyetso cy'ubuzima budashira igiti cya gatatu giteye muri ubu busitani ni umunyinya ukaba ugaragaza ubudahangarwa bw'u rwanda ubusitani bwose bufite ibiti ijana bisobanura iminsi ijana jenoside yamaze igiti mbere cyatewe n'amwe nyakubahwa fasiti redi harimo n'ibyatewe n'abashyitsi b'abanyamahanga n'inshuti z'u rwanda harimo n'ibiti byatewe n'abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi nk'ikimenyetso cyo kudaheranwa n'agahinda ikimenyetso cyo gushibuka b’ubwabo no kubaho k'u rwanda nyakubahwa fasiti redi muri ubu busitani kandi abanyabugeni bayobowe na bwana burius kararike bahashyize ibishushanyo byitwa rezo medubu amaze kubisobanura bigaragarira buri wese byerekana abantu bemye batajegejwe n'ingorane n'ibizazane rezo medubu ni ikimenyetso cyerekana ko u rwanda rutahe n'amateka mabi ya jenoside les hommes zerekana ko abarokotse jenoside biyubatse amashami yabashibutseho akaba akomeje kubaka u rwanda rutekanye rufite uburumbuke ubusitani bufite n'ahantu hanini hagenewe kwakira abantu b'ingeri zose abanyarwanda n'abanyamahanga abakuze n'abato hazabera inama habera ibiganiro indirimbo n'ibitaramo bisubiza abantu mu kwibuka baharanira guha agaciro ubuzima babisobanuye icyo cyumba kizaba gifite imyanya ibihumbi bitatu magana atanu y'abantu bicaye n'abandi bantu barenga ibihumbi bitatu bakaba bashobora gukurikira ibikorwa bihabera bicaye mu busitani turizeza ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo ubu busitani bwoye kuba ubw'umurimbo gusa ahubwo bukazakoreshwa uko bikwiye n'abanyarwanda n'inshuti z'u rwanda abubu nabazavuka nyakubahwa fasiti redi nshoje nshimira abantu bose bagize uruhare muri iki gikorwa duhereye kuri bwe bw'ubwanyu mwagitangije mukaba mwaje no kugitaha ku mugaragaro turanashimira bwana burius kararike wagize igitekerezo cyo gutangiza umushinga w'ubusitani bw'urwibutso akanawitangira iteka ryose igihe cyose twamukeneye yahagarikaga ibikorwa bye akaza mu rwanda gutanga ubumenyi n'ubuhanga bwe kuri iki gikorwa n'ubu yaje ari kumwe natwe hano uyu munsi ikaba ari inkuru nziza yatunejeje turagushimiye cyane inshuti yacu Bwana buri sikarake turashimira n'abanyabugeni b'abanyarwanda abakozi batandukanye bitanze n'abagikomeje kwitanga kugira ngo ubu busitani buhorane itoto tuboneyeho n'umwanya wo gushimira ibihugu by'amahanga n'imiryango mpuzamahanga byateye intambwe yo gushyira ubusitani bw'urwibutso iwabo cyangwa aho bakorera kubaka inzibutso n'ibimenyetso bya jenoside cyangwa guha amazina y'imihanda inyito zibutsa amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ni ubufatanye bwiza bukwiye kubera bose isomo mboneyeho nyakubahwa fasiti redi kubatumira ngo mutugezeho ubutumwa nyamukuru mwatugeneye no kudufungurira ku mugaragaro ubusitani kugira ngo hatangire gukoreshwa icyo hagenewe ndabashimiye murakoze